Muri iki gice cy'umutumirwa tugiye kureba hari umugabo uraza kumenya mu kanya. Uyu mugabo yarakunzwe cyane n'abantu benshi hano mu Rwanda, afite abakunzi benshi. Ni umugabo w'umusizi, ni umugabo wanditse ibitabo byinshi. Uyu mugabo yitabye Imana mu 1994 muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Tugiye kuganira n'umuhungu we kuri byinshi kuri we. Rekano nyungu ikaze mu kiganiro zumi ni muri kano kanyiro ku mutumirwa wacu. Nkuko mumaze kumenyera, tuba tuganira abantu runaka bakatubwira ku bintu bitandukanye. Uyu munsi twahisemo kuganira na Olivier Rugamba, akomoka kuri Cyprien Rugamba, umwe mu bahanzi bamenyekanye ndetse banakunzwe n'abantu benshi cyane n'uyu munsi, ndetse bagifite icyo gikundiro mu Banyarwanda batari bake cyane. Reka tuganire nawe, tuze no kuganira kuri uwo musaza navuga ngo wakunzwe n'abantu benshi cyane mu ndirimbo, mu bitabo byo mwagiye musoma, ndetse no mu bisigo byinshi bye navuga ngo yasize. Yitabye Imana mu mwaka 1994 ubwo ni muri Jenoside yakorewe Abatutsi hano mu mujyi wa Kigali. Reka duhe ikaze Olivier, tuganire byinshi cyane. Olivier, ikaze. Murakoze cyane. Rugamba Cyprien ni umunyarwanda avutse mu gihe mu kimwe cyari 35 avukira ubu ni muri Nyamagabe. Kera hari Karama, yiga amashuri abanza aho ngaho, hanyuma akomereza imiseminari ntoya I Kabgayi, aza gukomereza Abanyakibanda ariko ntiharangiza, ko hari aho yageze asanga umuhamagaro atari kwiha Imana, ava mu gihugu akomereza Minisiteri y'u Burundi no mu Bubiligi muri Ruva. Nyuma yakoze akazi kenshi gatandukanye kwara muri Leta, akora muri Leta akazi gatandukanye, akaba ku giti cyari umuntu rero wari ufite ubunararibonye n'ubushake n'urukundo rw'umuco nyarwanda. Ibyo bikaba byaragaragariye cyane mu buhanzi bwe, haba mu ndirimbo, ibitabo yanditse, ibisigo bye bigaragariramo ubwo buhanzi bwe. Muri make ni uko nubwo akaba ari umugabo wubatse, ashakanye na Mukansanga Dafroza 65, babyarana n'abandi 10, abahungu 6 n'abakobwa 4. Bamuhereye ku munsi wa mbere, bamwishyuye itariki 7 Mata 94, hagati ya 3:00 na 3:00 nicyo za mitondo nuko bamuzindukiye. Kuba rero yari afite inshuti n'abandi bantu bamugira inama kuba yahunga, byo icyo cyarabaye, ariko bigeraho babona neza ko nawe atabyifitemo. Bajyana nabo musati byibuze buduhaye nk'abana bawe, kuko yari afite abana bato akajyana n'abakuru, duha bato byibuze. Nabyarana ati ntabwo nakwikora abana banjye. Bikaza no kongerwa no ku kintu twavugaga mu kanya, ko we n'umufasha bari amaze igihe gito bashinze Communauté de l'Emmanuel. Communauté de l'Emmanuel rero ni communauté ifite iri mu gihugu hose ubu ngubu, ikaba mu nyigisho batangaga we n'umufasha we byari ukwikuramo buri muntu kwikuramo ikijyanye n'umwiryane mu bantu. Ntihagire umuntu wibonamo ikindi kitari kuba umuntu, ntiwibonemo ubwoko, ntiwibonemo umunyedini runaka, ntiwibonemo umuntu uva mu karere runaka, ukagomba kwibonamo umuntu ukunda Imana uje kuyisenga. Iki gihe rero musaba inshuti ze z'abazungu, musaba ngo nta bintu bigiye gucika na uhunge hafi. Kandi yari amaze igihe gito ashinze Communauté de l'Emmanuel, aravuga ati ntabwo naba Imana yaramisemo ngo indagize izi ntama zayo ngo mbare igihe wa mbere uhunga nze sijye. Cyane cyane ko umuryango yari amaze gushinga wari utarafata neza rwose ngo umbere nko ku mizungu. Arabihakana yari avuga ati intama Imana yashinze ntabwo nazita ngo mpunge, nta nubwo izo nyigisho maze iminsi mbaha zaba gifite agaciro mu gihe babona nanjye nigendeye nk'abasika. Abyanga atyo
niki cyatumaga agira bwa bushake budasanzwe kwigisha abantu rukundo akurenga moko bakumva ko ari abantu bakumva ko bahuje icyo kintu cy'ubumuntu hari ubuhamya budasanzwe wenda yarafite bwari bubiri inyuma ubuhamya budasanzwe nta ubuhamya bundi uretse ubuzima agiye anyuramo gusa butandukanye akabona aho umuntu ashobora kubera mubi kuko yaciye muri byinshi umuntu wari ukuze akabona ububi bw'abantu cyane cyane nkurije amateka yabaye mu Rwanda akabona ko ibyo byose byagiye biterwa n'uko abantu bashakaga kwibonamo ubwoko cyangwa akarere cyangwa ikindi cyose gituma gitanya abantu rero rwo aha imbaraga ikintu cyose gihuza abantu kubatanya nuko none yabishyizemo imbaraga kandi ari umuntu rero utaruzi gukora ikintu gice habaye igihe atemeye Imana ntiyayemera pe biza no kugira igihe ahindukira none haba wa wundi atemeye Imana ubwo byagenze bite ni nyine nibyo yagiye ahura nabyo mu buzima cyane cyane nahuye nabyo muri Grand Seminaire asanga ntibihwanye n'ibyo yatekereza yayibwiraga ahita kuvamo akajya mu buzima bwanze busanzwe ariko azana no kugira igihe yize uburwayi akira rwose nta miti ihambaye ahawe none akavuga ati iyi ni Imana inyinjije imyaka za 81 kuva ubwo ahindukira Imana nta kintu yakoraga igice niba yatemeraga ntemeraga ariko niba yemeye noneho ubwo nawe utemera ntimuri bushoboka ntimuri bugendane nuko noneho no muri kwa ku shaka guhuza abantu no ku bashishikariza kutibona mu kindi kintu ni kwa ku niko kudakora ikintu gice uyu munsi rero navuga ngo ni umwe mu bantu bibukwa bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi hamwe n'umuryango we ntabwo mwari muri kumwe mu makuru ufite muri icyo gihe byabaga byagenze gute ariko amakuru urayazi ntabwo twari kumwe kuko nge nari Butare nge namwe umuntu wanyunkurikira dorsi Rugamba twari Butare hari mu gihe cya Pasika noneho Rugamba yari afite mushiki we bari babanye neza cyane akundanaga muri iki gihe Pasika kandi bose abantu bemera Imana cyane ararwara uwo mushiki ararwara hari asenge wacu adusaba kujya kumurwaza no gusangira nawe Pasika noneho tujyayo bigeramo umuntu wanjye tugiye kumureba no kumurwaza Jenoside itangira aho turi hakaba na mushiki wacu akaba ari umwana wa gatatu wacu wigaga muri Kongo wigaga i Bukavu none badahari none muri wari kumwe urumva ko batatu tutari duhari kandi abana bari icumi bari kumwe n'abarindwi muwo bari kumwe rero ko babishe babarashe umwe muri bo araraswa ariko ntiyapfa n'ubariho noneho telefone zari zigikora izindi za fixe araduhamagara atubwira ibibaye mu ruwine baba bamaze ariko kuko we Imana yamurinze akiriho ariko yakomeretse noneho abantu b'inshuti nibo baje kwambukura bamushyira ku ndege zabungishaga abantu bajyana i Burundi reka utange uko natwe ubwo twahise duhunga kuko twumvaga bitangiye gukomera mu gihugu hose duhungira i Burundi duhurirayo nawe tumusangayo na mushiki wacu wo muri Kongo nawe aza kuva muri Kongo adusanga i Burundi murumuna wawe warukutse aho ngo yikubwe ko mudari imeze gute muri icyo gihe navuga ngo kitoroshye ibyo yambwiye nzi ko yari ikintu muto ni uko ntibaryamye amasasu yari avuga ntibanaryama ariko kubera ko nyine ubwo nabwiye kare iwacu bari abantu basenga cyane bafite na shapeli mu rugo papa na mama babasaba ko baza bakajya muri ya shapeli bakarara basenga kuko ubwo nk'umuntu mukuru yabonaga ko
ikigiye gukurikira atari ikintu cyiza bararabasenga yakurubaho umuntu wari ukuze yarazi ko ikigiye gukurikiraho ari takiza na gato kandi akabona nta zindi imbaraga afite zamukura muri icyo kibazo byoze ngatabaye n'umuryango we nawe yihereyeho asigaye yishya amaboko y'Imana ararasenga n'umufasha we n'abana bararamuye ashapere basenga ni nabo baje kubakura mu gitondo kuko mu gitondo mbere y'uko banijira gato yaraduhamagaye kugera mu mwana wanjye kuri telefone ye zigikora aratubwira ati rero nariho gusezera ati rero ibintu birakomeye ati musenga atari bya bindi byo kubyanyirabarishwa musenga nyagusenga yaba wowe ya mumu nawe na nyogosenge muri kumwe musenge ibintu byakomeye hari umugozi twari dutoranye twaga seburi koko fideli yari umwubatsi inzu zari zituranye aratubwira ati duhamaye amasasu muri mwumva boro barabasa kwa fideli bamaze kwica kwa fideli kuko ingo zari zikurikiranye ntahandi bahite iwacu mu rugo barabarasa wa mwana aza kurokwa nyine kwa uburyo nakubwiye tuzagurira burundu nyine nyuma muri icyo gihe ntabwo murumuna yakubwiye niba batari bafite ahantu baca ngo bahunge bahungisha abana bamwe nta bari kubona bari babagose nta bari kubona kora ko yatuye gukinurura munsi ya kanjepe baje bakwa bya Imana bari bahise birara muri ya karitsi ya kinurura nta bari kubona abanyura nta bari kubona abanyura asikare ko yado ngaje po ko bari Imana bahise babiraramo kuri naho babije nta no kubigerageza ntabyo bagerageje biragije nyagasana avuga ati naha nyagasana nta kundi umubare afite n'amaliste bagira bagendaga bica bagafite amaliste yaho bagomba kujya kwica Cyprien n'umufasha bari bazi ko bari kuri izo liste izo liste nta nwa hamya ko hari uwari uzi ko ziba zikorwa kuko wenda hari ibintu bya jenoside nubwo yakoranywe ubugome n'imbaraga nyinshi ariko yateguye mu ibanga kuburyo na zira lisite babaga barateguye hari utari no kumenya ko arababyumvaga ko zihari ariko utamenya ngo lisite irihe iriho bandi gusa yari azi ko adakunzwe kandi igihe yari cyo cyose bamugeraho ko ntibari kumubura bamushatse ubu kuri lisite amakuru twaje kumva ubona ko ari kuri nimero 12 urumva rero yari mu babanza reka ngaruka inyuma gato cyane muri cya gihe kitari cyoshye kibabaje cyane ubwo bicwaga ku itariki ya 7 mu kwezi kwa 1994 muri jenoside yakorewe abatutsi hari amakuru nanone umuntu akomeza kugenda yumva avuga ko hari indirimbo yari imaze ngo iminsi mike cyangwa wenda nk'umunsi umwe sinzi ngo isohotse yitwa nzataha Yerusalemu nshya iyo ndirimbo hari ukuntu bajya bayihuza n'urupfu rwabo n'uburyo babishwe nk'uko nakubwiye Rugamba n'umufasha w'abantu bemeye Imana cyane kandi bakabigaragaza kanabishishikariza n'abandi iyo ndirimbo rero nk'uko bivugwa ko ni ukuri yari imaze igihe gito cyane ayihimbye ariko atarayisohora ngo ijye hanze nk'izindi zose ariko yari amaze bukeye mbere y'uko jenoside iba nk'iminsi nk'ibiri yari atangiye kuyitoza itorero rye nk'uko nakubwiye muri ya minsi ya nyuma ntabwo sinari mpari yamumurangira na mushiki wanjye yitwaye Eduwari ariko abari bari batubwiye ko rwose amaze kuyibatoza abajyamo ko nawe yari intore abereka ataraka ukuntu azataha Yerusalemu igereka abande aba yatozaga intore ze amasibi n'amakondo ntabwo ari muri cya gihe cy'ubwicanyi cya jenoside uyu ni nko mu itariki 5 cyangwa 6 habura mu iminsi nk'ibiri ngo apfe umunsi umwe ari abatoza abajya imbere kuko yabonaga bitoza nyine baba badashishikaye ati umuntu agomba kujya mu ijuru agomba kugenda ashishikaye ataraka n'imbaraga tubyina neza abereka rero ko umuntu agomba kwitegura kujya mu ijuru nawe abajya imbere arababyinira ati ni ukuzataha Yerusalemu
nyuma y'iminsi ibiri cyangwa nyuma y'iminsi umwe baramwica. Amagambo ya ni mumbu nawe yarakubwiye bwiye nk'abicanyi cyangwa bo bari kumwe muri icyo gihe kumva n'umuryango we ubufasha ndetse n'abana nabo bari bari kumwe ni magambo ki? Amagambo ya nyuma ye nibuka uko baraje barabasubinja nyine mu rugo nk'uko bakwinjira hano bayenda babashyira ahantu hari mu nguni mu mfuruka noneho ubwo ni mu nzu aho babaga wowe babasohoye babasohoye ku ibaraza ry'inzu babashyira ahantu mu mfuruka noneho ngo bari abasirikare batari munsi ya 10-15 urumva kuvuga ngo hafi 20 ahubwo kwara abagendaga bamwe bikorera amasasu abandi bafite liste zabo noneho uwe ngo abasaba ko abwira aho nyine abo bicanyi ati mutureke byo tubanze tugere uko chapelle yari aho ngaho tubanze muri imi chapelle gatoya tubanze dusezere dusenge ubwo ni muri ya chapelle mu rugo iyo chapelle mu rugo ariko nabyo ntibabimukundira ntibabimwemerera iyo magambo numva nyuma murumuna wacu yatubwiye ko yavuze kuko andi ikindi gihe nibyo mbwira ko yanterefoniye nanjye asigaye nk'isaha imwe cyangwa nayitegeraho ambwira ari nko kudusezera agera mu nanjye na mushiki we atubwira nyine ko birangiye nta yandi nzi yaba yaravuze uretse ku ngo yabaga ijoro ryose yari imaze muri chapelle asenga ubwa nyuma y'Imana nyine ntabwo byari byoroshye akimara kuguhamagara we kuri telefone nyuma y'amasaha abiri cyangwa nyuma y'isaha imwe bakakubwira ko birangiye ku giti cyawe wari umeze ute ari ibintu utabasha gusobanura kuko cya mbere cyo nk'abanyarwanda bose byabayeho uretse ko ni ku isi yose nta muntu ugira egisperiyanse ya jenoside vuga ngo uti nabimenyera ntawabimenyera kubera ko ntawe ubibamo kabiri ubundi kera najyaga mbona nk'abana twiganaga bakumvira ntagira se ntagira nyina cyangwa yapfushemo umuntu nawe kuba yibabaje ariko noneho kukubwira ko muri iyo segonda ubuze subuze nyoko n'abavandimwe batandatu icyarimwe ku isegonda imwe uburuko ibyari byo uburuko uko ifata iberwa niba isi kuguyeho kumva sinabona amagambo umuntu yabivugamo kubera ko byaraturenze turebana n'umuntu wanjye turabana na abasenge tubirwa ikintu noneho kuko yari anakuze aratubwira ati nanga mushaka inzira mugende turashaka no kumujyana aranga kuko yari akuze yanarembye ntabwo wabona uko usobanura ukuntu ibintu ubyakira kubera ko ni ubwa mbere ubibonye ubyumvise kandi kubura abantu benshi icyarimo gutyo uranarira n'amarira ntaze urapfura icyo ukora cyane cyane ko twari no gusohoka ngo tujye hanze nayo nuko bimeze uko bahise bashyiraho kuvurefe nta bantu batasohoka mu nzu ni ibintu utamenya uko ubyakira ntabwo byari byoroshye rero reka tunihanganishe Olivier Rugamba ndetse n'umuryango we wose ntabwo byari byoroshye muri icyo gihe cya jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka 1994 nibwo Cyprien Rugamba yitabye Imana hamwe n'umuryango we ni ukuvuga harimo umufasha we Mukansanga Dafroza hakaza n'abana bageze kuri batandatu bose bumva bari kumwe ari abana barindwi ari kumwe aza kurokoka niwe watanze nyine ubuhamya bw'uburyo bishwe baririmba n'aya ndirimbo yitwa zataha Yerusalemu mushya nk'uko wabyumvise cyangwa indirimbo yabafashe muri iki gihe nubwo ngo basabye abo basirikare bari baje kubica ko bajye muri chapelle yabo mu rugo gusenga barabangira gusa nyine bari biragize Imana kukumva kugira ibiza kurangira gutyo ya kaya nguko dad buriya ntitwasoreza hano ninanga tugomba gusoreza ikiganiro cyacu dushimire mwese mwabanye natwe muri iki kiganiro dushimire buri wese wagize uruhare muri iki kiganiro Nadia nkeka ko naho ubutaha abakunzi bacu ni nk'ibisanzwe n'amasaha nk'aya ngaya umunsi nk'uyu nguyu tuzongere duhure.